Muri joro nibwo mu nzozi narose zari ndende, ariko hari ikibazo nashorejeho ndi kubaza. Abantu nabonaga ko bavuye mu misa, ndamubaza nti ni iki wafasha umutagatifu cyangwa umuntu uhora akora ibyiza kugira ngo akomeze gukora ibyo byiza nta gukora ikibi? Uwo muntu yatekerejeho gatoya ntahita ansubiza. Arangije agiye kunsubiza arambwira ngo mwese abadukurikiye muri iyi gitondo, muri uyu musomyi wo kuri iyi tariki ya 26 z'uku kwezi, twongeye kubaramutsa tubifuriza amahoro y'Imana n'imigisha ngo bikomeze kubana namwe. Hanyuma kuri iyi tariki yacu umusomyi waduteguriye ko turasoma mu Batesoro, mu rwandiko rwa mbere rwandikiye Abatesalonike igice n'icya kindi cya kabiri, turahera ku murongo wa 13 tugeze ku wa 20. Atutarasoma ariko nakwifuriza kugira ngo iri jambo ry'Imana uyu musomyi w'uyu munsi nongere kutubera umugisha uko tugenda turushaho gufata ibihe byinshi buri munsi. Amagambo uko agenda akurikirana niko arushaho kuba meza cyane. Ntimucikwe rero, reka dusome mu izina rya Yesu Kristo. Twihute. Urwandiko rwa mbere rwandikiwe Abatesalonike, igice cya kabiri, umurongo duhereye ku murongo wa 13. Bibutse yuko umutwe w'amagambo atubwira ngo intumwa zibwiriza ubutumwa bwiza i Tesalonike. Duhere ku murongo wa 13 haravuga ngo icyo dushimira Imana ubudasiba ni uko ubwo twabahaga ijambo ry'ubutumwa bwiza ari ryo jambo ry'Imana, mutaryemeye nk'aho ari ijambo ry'abantu, ahubwo mwaryemeye nk'ijambo ry'Imana nk'uko riri koko kandi rigakorera no muri mwe abizera. Kuko bene data mwiganye amatorero y'Imana y'i Yudaya ari muri Kristo Yesu. Kuko ibyo mwababajwe n'ubwoko bwanyu ari bimwe n'ibyo abo bababajwe n'Abayuda bishe umwami Yesu n'abahanuzi, kandi natwe baratwirukanye ntibanezeza Imana, baba abanzi b'abantu bose, batuza kubwiriza abanyamahanga ngo nabo bakizwe, bahora buzuza urugero rw'ibyaha byabo. Ariko ubwo umujinya ubasohoreyeho kubarangiza rwose. Ariko twebweho bene data, ubwo twatandukanywaga namwe igihe gito ku mubiri ariko si ku mutima, twiyongeranije kugira umwete wo kubabona, tubakumbura cyane, kuko twashakaga kuza iwanyu. Icyakora njye Pawulo sinabishatse rimwe gusa, ahubwo ni kabiri, ariko Satani aratubuza. Ibyiringiro byacu ni iki? Cyangwa ibyishimo, cyangwa ikamba ryo kunesha? Si mwebwe se mu maso y'umwami wacu Yesu ubwo azaza? Kuko ari mwe cyubahiro cyacu n'ibyishimo byacu. Iryo ni ijambo ry'Imana muri Bibiliya. Dukomeze turebe mu musomyi. Mu musomyi ikibazo cy'uyu munsi ku itariki 26 batubajije ni bya bibazo bibiri. Ikibazo cya mbere n'icya gatatu. Icya mbere kivuga ngo ibyo nsomye birambwira ibyande kandi biranyigisha iki? Icya gatatu kikavuga ngo mu byo nsomye harimo urugero rwiza nakurikiza cyangwa urugero rubi nakwirinda? Katwumve umusomyi nawo icyo wavuze kuri aya magambo. Iyo dusomye muri Bibiliya, ubwo nawe uratekereza ku magambo wumvise muri Bibiliya, cyangwa nawe urasoma
mbibutsa ko ari byiza rwose kuba mwagira iki gitabo cy'umusomyi ukagitunga nk'umukirisitu, kubera yuko harimo amagambo menshi cyane n'imirongo wagenda turangira arushaho kugusobanurira ibyo usomye. Harimo nanjye ayo mbabwira aho murayasanga, ariko kugira ngo mutarambirwa n'uyu musomyi w'iki gitondo, ndahababwira si masoma ahubwo nsoma amagambo arimo hano yo batwandikiye, ariko indi mirongo irimo yo tugomba gusoma ku ruhande muri Bibiliya ntabwo yose mba nayibasomeye, niyo mba nagiye mbabwira kugira ngo muze kuyireba. Ni iby'agaciro rero kugira iki gitabo cy'umusomyi, ni igitabo gisohoka buri mwaka. N'abagira ibibazo byo kukibona, hariho abajyaga bagira ibibazo byo kukibona, nanjye ndimo byarangora kukibona nkarigira ku cyicaro, cyane ko abashinzwe kubitugeza hari igihe iyo baramutse bagize imirimo myinshi itandukanye kiza amatariki yarenze, mwazambaza nkabarangiraho mwagikura mu buryo bworoshye muri Kigali cyangwa mugateguza ku matorero yanyu, ku bayobozi banyu mukabateguza hakiri kare ibyo muzakenera kugira ngo mwaka ujye gutangira bamaze gutanga komande y'ibitabo by'imisomyi abakristo muzakenera. Aka turebe umusomyi rero icyo bavuze, uyu murongo ugaragara cyane, umusomyi urimo uravuga ngo mwaryemeye nk'ijambo ry'Imana nk'uko riri koko. Pawulo yanejejwe n'uburyo Abatesalonike bakiriye ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ribwirijwe mu mbaraga z'Umwuka Wera, ryakiranwa umunezero, rigahindura imyitwarire y'abaryumvise, ariko kandi rikagaragaza ingeso mbi z'abandi, bigatuma bo bashaka kwanga abahinduwe naryo. Bigaragara ko ryahesheje Abatesalonike gusobanukirwa Yesu Kristo, bityo nabo bakabarwa mu mukumbi w'abatotezwaga kubwe muri icyo gihe. Bahisemo neza kuko imbere hari akaga kubanze kumwakira. Irindi jambo rigaragara cyane ryo muri biriya bashimangiye hano umusomyi, ni ryari ati ibyiringiro byacu ni mwe. Nta kintu kijya kinezeza abarimu nko kubona abo bareze bakiri bato baravuyemo abakozi b'inyangamugayo. Abatesalonike nabo biswe ibyiringiro bya ba Pawulo, bababwirije ubutumwa bwiza, bari ikamba ryabo mu maso y'Umwami wacu Yesu Kristo. Iki nawe nicyo gihe cyawe cyo gushaka abazakubera ikamba Yesu agarutse. Mwasoma muri Daniyeli igice cya 12 ku murongo wa 3 hariho amagambo abivuga. Noneho icyifuzo baduhaye hano umusomyi katucyumve, sengera abakirisitu batotezwa kugira ngo Yesu abongerere imbaraga kandi abarwanirire. Amen. Dusengere abakirisitu batotezwa kugira ngo Yesu abongere imbaraga kandi abarwanirire. Ese aya magambo dusomye hari ryo ushoboye kumvamo byakubera urugero rw'uyu munsi? Wakwiriye gutekerezaho uyu munsi. Ariko hari icyifuzo baduhaye ngo dusengere Kristo batotezwa kugira ngo Yesu abongere imbaraga kandi akomeze arwanirire, kuko reka tubasengere kandi Imana ikomeze kubafasha, twese ikomeze kudufasha, kuko abadatotezwa ku buryo bugaragara ariko abakristo Satani adutoteza, kuko ntago yishimira ko tuvuga ijambo ry'Imana, ashaka ko duhora mu bibi gusa, ntago yishimira ko dukora ibyiza. Ariko tutarasenga muri ijoro nibwo mu nzozi narose zari ndende, ariko hari ikibazo nashorejeho ndi kubaza. Abantu nabonaga ko bavuye mu misa
nabonaga turi ahantu turi kuri peyaje abazi mu mujyi wa Kigali, ariko hari ijambo narebye ku rusengero rwa Sainte Famille, gusa ntago ariko njyewe mu kubaza icyo kibazo nabonye ari nk'aho nakibonaga cyanditse. Nabajije abantu mbonye barimo bava mu misa ariko ari benshi cyane, mbona ari nka korali rwose. Hanyuma mbona undi muntu we ku ruhande nzi, ndamubaza nti ni iki wafasha umutagatifu cyangwa umuntu uhora akora ibyiza kugira ngo akomeze gukora ibyo byiza nta gukora ikibi? Uwo muntu yatekejeho gatoya ntahita ansubiza, arangije agiye kunsubiza arambwira ngo ngarumva atari mu mbaraga zo gusubiza icyo kibazo. Ese ari wowe? Iki kibazo wagisubiza gute? Muze kunsubiza muri comment. Ni iki wafasha umutagatifu cyangwa umuntu uhora akora ibyiza kugira ngo akomeze akore ibyo byiza? Ese niba ari gukora ibyiza urumva ari iki bagufasha kugira ngo ugume ukore ibyo byiza? Ariko haje kuza umwe mu bari basohotse muri iriya kiliziya ya Sainte Famille, ahagaze muri abo bandi arambwira ati ngiye reka ngufashe gusubira icyo kibazo nyisubize. Ndavuga ngo ngo gisubize. Arambwira ngo nuko umusengera tukamusabira ku Mana kuri Yesu Kristo, akajya amuha kubona ibyiza mu gahe gatoya, akamuha no kubona ku bibi mu gahe gatoya, akajya yongera akamako n'ibyiza mu gihe gitoya, akongera akamuha kubona ibibi mu gihe gitoya, kugeza igihe Kristo Yesu azagarukira. Mu bantu bize teoloji, sinzi abari kunkurikira muri bangahe cyangwa bumvise iri jambo, navuga ngo kubera iki yongeye mu gahe gatoya? Icyo kibazo muze kukinsubiza, kandi bakumva yuko ari ibyiza n'ibi byose yagiye bonaho. Icyo ni ikibazo nasigaye ndikibaza, ariko nagishubijwe neza cyane n'impamvu ndimo ndayumva, ariko ngiye kubabwira bya birebire. Ariko mbabwiyeho gatoya ngiye ko nabitekereje ku cyo gisubizo yampaye, kandi ko mpamanya n'umwuka wera, nuko ku mukristo cyangwa ku muntu ukora ibyiza muri isi turimo, abenshi iyo babonye ibyiza hari igihe ajya akibagirwa Imana akadamarara, byo twita kudamarara. Nanone ibi bimugezeho akabitindamo akabigumamo, ashobora kugeraho agacika intege akibagirwa Imana yamugiriye neza. Niyo mpamvu nayo ubwo yanyuze muri biriya bigeragezo, ariko nyuma yabyo Imana ikongeye ikamushumbusha ikamukubira ku byo yari afite. Icyo nicyo gisubizo cya hafi mu magambo make natekereje, ngiye kugisobanuraho byinshi bya birebire, ariko namwe muze kumpa icyanyu bana b'Imana, dukomeze dusangire ijambo ry'Imana muri rugendo turimo. Aho niho rero ndumva bifitanye isano n'iri jambo basoje batubwira ngo dusengere abakristo batotezwa kugira ngo Yesu abongerere imbaraga kandi abarwanirire. Mbere yuko batotezwa hari igihe bamanje kujya mu bihe byiza. Iyo batangiye gutotezwa Satani nanone aba ahageze, ariko nyuma yo gutotezwa tuzi neza ko hari ibindi byishimo bazahabwa. Amen. Kadusenge. Nsoze mbifuriza komeza kugira ibihe byiza no kuryoherwa n'ijambo ry'Imana, kandi umwuka wera akomeze kubayobora no kubasobanurira, kandi akomeze kubaha umugisha mu byiza mukora. Kandi njye nsaba imigisha, nanjye nyisabira mvuga ngo Imana iduhane imigisha guhera ku byiza dutekereza ku mitima tutarashobora gukora, hanyuma ikomereze no ku byo tuba turi gukora ibiduheho umugisha, kugira ngo najye na bya bindi byiza bizashobore kugerwaho. Amina. Kadusenge. Data wa twese uri mu ijuru, mu izina rya Yesu Kristo twongeye gushima kubw'amagambo yawe, ukomeza kuduha impuguro yo kugira ngo dukomeze mu rugendo rw'isi tudateshutse, tudakwikirenge mu nzira igana iwawe.
komeza kudufasha mwami udushoboze muri byose kuko ari ufite imbaraga tutagufite ntacyo twakwishoboza iki gitondo mwami cyatunereye cyatubereye cyiza turagushimye kongeye kukiduha data tuzi neza yuko kuba tukiriho ntacyo turusha abatakiriho nta n'icyo twatanze ndetse baturushaho gukiranukira ahubwo ni ubuntu bwawe ukidukomeresheje kugira ngo n'ibyo tutaratunganya neza tubitunganye ayo ni amahirwe uduhaye mwami dore kugira ngo buri wese wumvise iri jambo ashobore gutunganya ibitaratungana kugira ngo ajye ahora mwami akunezeza maze mu gihe gikwiriye nazabone ingorano azabone ku ngorano z'abakiranutsi mwami dusengeye abandi bakiranutsi aho bari hose batotezwa data bongera imbaraga Yesu Kristo basange ubarwanire ubashoboze mwami hanyuma ari ubabera insinzi mwami kugira ngo barusheho gukomeza kugushima ubaneshereze ibibarwanya mwami maze icyubahiro cya kizamurwe twese tukomeza turwanira ko umwanzi atari ntatwishimiye kandi uzagushimye mwami ko ubikora turagushimye ko turwanira tugushimye ko dutunganyiriza inzira icyubahiro nigikomeze kuba icyawe ibyo tutagusabye kandi urabidukwiriye komeza kubiduhana n'abera bose data twese mu ijuru mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen mukomeze kugira umunsi mwiza.